abantu bose batuye muri iyi si bagira kwizera. Umuntu w'umuhinzi iyo agiye guhinga agenda afite kwizera, avuga ngo iki gishyimbo ngishyize mu butaka kizaza gifite ibishyimbo byinshi. Uko ni ukwizera rero gusanzwe kugirwa n'abantu bose, n'abadayimoni barakugira. Muri Yakobo arabivuga ngo mbese mwizera ko Imana ishobora byose, ngo n'abadayimoni barabyizera ndetse bagahinda umushyitsi. Rero ni ukwizera gusanzwe kw'abantu bose. Inyoni zigira, inyoni zirabyuka zikaba zibizi ko ziri burye kandi zitagira depo. Mbega uko ni ukwizera gusanzwe abantu bumva bavuga bati reka dukore bije tuyikore muri uyu mwaka wa 2024 mu kwezi kwa 12 tuzaba tugeze kuri ibi n'ibi n'ibi. Uko ni ukwizera gusanzwe, ni nk'uko ujya kurangura ukavuga uti ndacuruza nzaba nungutse. Uko niko kwizera gusanzwe kugirwa n'abantu bose muri rusange. Uko ni ukwizera kwa mbere kwitwa ukwizera gusanzwe. Hanyuma ukwizera kwa kabiri ni ukwizera gukiza, ukwizera kuzanwa no kumva ibintu wumvise. Uku niko kwaduhesheje agakiza. Uku kwizera niko kwatumye dukizwa, kuko twumvise Yesu. Ariko rasi ivuga ngo inkuru n'impamo uko Yesu bamuvuze nanjye niko namubonye. Haleluya, haleluya. Rero uko twagiye twumva Yesu, mbega uku ni ukwizera kuzanwa no kumva ibintu wumvise ukaba wabyizera, niko kwatumye twebwe duhabwa agakiza. Uku kwizera rero kwazaho mu bice byinshi. Hari ibintu wumva bisanzwe nabyo ukabyizera, ariko natwe kuko twumvise ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, twarabyumvise twizera Yesu, tutamuzi, tutazi ishusho ye, tutazi niba ari inzobe niba ari igikara, ariko turamwizera. Haleluya, haleluya. Hari utuntu tujya nigeza kubona ducaracara, abantu ngo babonye Yesu ku bicu. Ako kantu umwe arakabonye, hari abantu bakabonye barakabonye. Ndimo kubona hari abantu bakabonye. Uriya Yesu ntabaho, uriya mu Yesu ntabaho. Bafata wa Yesu wa muntu wakinnye filime ya Yesu, namwe mubitekereze. Bafata wa muntu wakinnye filime ya Yesu akaba ari we bashyira mu bicu bakavuga ngo babonye Yesu. Ariko uriya ni umukinnyi wa filime, ntabwo nzi impamvu byadukukiyemo tukamufata nka Yesu. Ariko namwe mwumve ko uyu Yesu twumvise bavuga, uyu twasomye muri iki gitabo cyitwa Bibiliya, twebwe ntabwo twamubonesheje amaso. Na filime ye ntabwo ari Yesu nyirizina ugaragara, ni umukinnyi wa filime w'umuntu usanzwe. Yesu nitumuzi, niba ari muremure, niba ari mugufi, ikizima ni uko twumvise imirimo ye tukamwizera. Haleluya, haleluya. Uku rero niko dukirizwamo, uku niko kuduhesha, uku kwizera tugukirizwamo. Niko ba Pawulo bakirijwemo. Pawulo yumvise ijwi arimo kugenda, yumva ijwi rimuhamagara riramubwira ngo Sawuli, Sawuli, undenganyiriza iki? Ngo urinde uwo ndenganya. Riramubwira ngo ndi Yesu urenganya. Ntabwo Yesu yigeze amwiyereka ngo aze ngo bahurire mu nzira, ahubwo yaramwibwiye yumva niwe. Haleluya, haleluya. Uko kwizera ko kuraryoshye iyo umuntu akwinjiyemo. Iyo umuntu akwinjiyemo akumva ibintu umuntu yizeye, akumva ibintu twirirwa twumva hano n'ibindi twumvira ahandi hatandukanye, tukagendera muri uko kwizera, tukazajya kubona tukabona ibyo twizeye nibyo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Uku ni ukwizera kuzanwa no kumva. Ariko uzagutandukanye n'ibindi bintu wumva. Ukwizera mvuga ni ukuri mu ijambo ry'Imana. Hanyuma kwizera kwa gatatu navuga ni ukwizera nk'impano. Nyine kwizera kw'impano, mbuzi ukuntu mbivuga neza, kw'impano kuri mu Bakorinto. Mu Bakorinto ndumva ari 12 havuga ngo bamwe bahabwa ikiberekana uwo mwuka, bamwe bahabwa kwizera n'ibindi n'ibindi. Uko ni ukwizera bivuge gutera ni gift, ni Imana iha umuntu, ntabwo kugirwa n'abantu bose. Niyo mpamvu muzasanga ugasanga umaze imyaka 50 mu rusengero utari wasengera n'umuntu urwaye umutwe ngo akire.
ariko umwe waje mu mwaka ushize agahabwa impano yo kwizera agasengera n'abarwayi bamaze imyaka itanu bari ku gisasiro bagahita bahaguruka. Uku ni ukwizera rero kw'impano kuza ku muntu. Rero kwizera kw'impano ntabwo ko kugirwa n'abantu bose, kugirwa n'umuntu nyine Imana yishakiye kwihera iyo mpano ikayimuha akagutunga. Kwizera kwa kane rero niko nashatse kuvugaho. Uko kwizera kundi ntabwo nashatse kuhanyura kugira ngo tuze kureba aho tugeze mu kwizera. Uko bucya twimuka. Hari umuntu ufite kwizera kwamuhesheje agakiza ariko ari aho ngaho gusa. Ari aho kavuga ati ibyo nkora n'ubundi ntibigenda, ibyo niga ntibicamo, ibyo mvuga sinzi niba Imana inyumva. Akaba ari mu kwizera gusa kwamuhaye agakiza ariko n'ukwizera gusanzwe kwa kundi kwa mbere ntako agira. Akajya yumva Imana ntimwitaho, akajya yumva amasengesho asenga nta Imana ntiyumva, mbega ari ahantu mu mwijima yatahiye agakiza gusa ariko nta kundi kwizera agira. Uko Imana ko nurumva ko atapfa kukugira, niba atizeye n'imibereho, niba atizeye n'ubuzima, nta kwizera kundi yapfa kubona nk'impano ngo gukora imirimo n'ibitangaza. Ariko hari ukundi kwizera numvise nshaka kuvuga, ni ukwizera gukiza ubugingo. Haleluya, haleluya, haleluya. Uku kwizera gukiza ubugingo naho guhuriye no kuba wazi ukatubwira ngo Imana yanyijije inzara, Imana yanyambitse namba y'ubusa. Uku kwizera gusumba kwizera kose tumaze kuvugira ahaga. Hari ukwizera Daniyeli na bagenzi be bari bafite bari Babuloni. Daniyeli na Saduraka na Meshake na Abedenego bavuye i Yerusalemu bajya i Babuloni. I Babuloni ntabwo bajyaga babona uburyo bw'amateraniro nk'ubu ngubu tubona, babagaho bakazirikana Imana y'i Yerusalemu kuko Bibiliya ivuga ko inanga zabo bari barazimanitse batakivuga Imana yabo muri Babuloni. Byibuke ngo ariko igihe kimwe ngo baraza barababwira ngo hariya dufite inyama, nimuzicwa n'inzara inyama zihari, nimuzicwa n'inyama, nimuzicwa n'inzara hano ibiryo birahari. Ngo basubiza uwabarindaga ngo baramubwira bati twebweho utwihera amazi n'ibishyimbo, ibyo bizadutunga ariko ntidushobora kurya inyama zibaburo. Haleluya. Bari bafite kwizera. Uko kwizera niko kwizera kubeshaho, ni nako kwizera kunesha. Kwizera kunesha, kwizera kubeshaho cyangwa gukiza ubugingo. Baravuga bati turanywa amazi turya ibishyimbo tumererwe nabi Babuloni, ariko Imana y'i Yerusalemu yatureberaga i Yerusalemu izaturebera ahangaha. Ibijyanye n'umubiri ntabwo bari babyitayeho, babumvaga niyo bapfa ariko bakizeye Imana y'i Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Uku kwizera gutandukanye n'uko abantu badukanye muri iyi minsi. Abantu benshi bagiye babona ari babi bihindura beza, bagiye babona mbega sinzi. Reka wenda ngarukira ahangaha nkomeze nivugire Saduraka na Meshake na Abedenego. Bo bari Babuloni, ahantu mu gihugu kibaha ibyo kurya, ariko ngo ziriya nyama z'i Babuloni zari zaraterekereje. Ariko baravuga ngo aho kugira ngo turye inyama z'i Babuloni ziterekereje turemera tubeho nabi ariko ubugingo burokoke. Haleluya, haleluya, haleluya. Ntabwo nzi uku kwizera niba gushobora gushyikirwa n'abantu bose, ariko Imana nyir'imbabazi iduha izi mbaraga, itwambika imbaraga, iduha uku kwizera. Igihe kimwe ngo Saduraka na Meshake na Abedenego ngo bagambirira mu mutima kutazarana igishushanyo cy'i Babuloni, ngo barababwira ngo itanura ririmo riraka ndetse kandi ryakijwe birenze uko ryajyaga ryaka. None mwakwihanganye mu kubara ngo bajye imbere y'umwami ngo baramubwira ngo mwami nyagasani turabizi ko ubwo bubasha ubufite, ariko nyuma y'ububasha bwa hari Imana twamenye tutari twagera muri iki gihugu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Iyo umuntu afite uku kwizera nagirira ubwoba bw'ubuzima i Kigali n'ahandi hantu, ntabwo yifatanya n'abanyababuloni ngo nuko ageze mu bihe bikomeye, ngo nuko itanura ririmo kwaka. Oya, oya pe, oya pe. Ngo baravuga ngo
ngo baravuga ngo aho kugira ngo twubarare yamana dukorere ibasha kudukiza ariko kandi hari n'igitadukiza hari ibintu wumva nawe ugaho ugahita ushesha urumeze ukibaza aba bahungu aho bari bahagaze n'uwo babwiraga n'ibyo bavugaga niba koko iryo tanura bari bonye niba batari bari bonye ntabwo mbizi ariko kugira ngo umuntu akubwire ngo nutubarara kubarara byonyine nta zindi tekinike ni ugukubita amavi hasi byonyine n'abandi baca hirya bagaca ikibungo bagahinguka muri Tanzania bakagenda n'ahandi kugira ngo gusa ibyo biringiye imyaka 20 bikamuke bakabikorera urugendo bakabitegera indege ariko Saduraka na Meshake na Abedenego bitabasabye n'itike y'igare ngo baravuga ngo kugira ngo twubarare iyi Imana nitadukiza tuzagwa mu itanura ariko ubugingo bukiri buzima haleluya tuzapfa tukiringi umubiri ubure abacu batubure abantu baturirire ariko tuzapfa tukiyiringi nibatinyuka na rimwe kubarara baragenda babageze imbere y'itanura batari bavuga ngo mudusubizeyo twubarare bagifite kwa kwizera haleluya bagifite kwa kwize barabajugunya mu itanura bajyanamo kwa kwizera kubabeshaho haleluya kubabeshaho hagati mu muriro bahagararamo ari bazima bagifite kwizera kw'Imana bari kumwe mu muriro Imana ni nziza ntabwo nzi niba byoroshye kubyumva ariko Imana ishimwe ko itanga kubyumva ariko ntabwo nzi niba uhagarara mu muriro urimo kubirebesha amaso na mwene wanyu uri bugukuremo utavuga ngo amafaranga ari kuri konte barayashakamo umwavoka azankuremo sinzi niba byumvikana uvuga ngo inzu yanjye barayiteza bari abanyagano mu gihugu kibaburo nawe ari kubavuganira nawe ari kubarengera uyu munsi bakuvuganira ariko hari ahandi hantu batakuvuganira ukazakurwamo no kwizera kwawe ntabwo nzi niba tugeze kuri uru rugero rwo kwizera kugeza ahangaha gushobora kudukura mu muriro ugurumana ariko mbere yo kudukuramo uku kwizera ugendana iminsi yose wiyirije ubusa amajoro waraye iminsi yose wateranye ku kwizera icyamu ukaba warageze kuri uru rwego kugera ku rwego bakubwira ngo ngiririye itanura ngariye amafaranga inzira zo kuyabonamo ni izi ngizi ukababwira ngo kugira ngo nyure muri iyi nzira ngo mbone amafaranga naburara nabwirirwa ariko ayo mafaranga mukayagumana nzi niba byoroshye ba mama ntabwo mbizi niba byoroshye mwaba papa se biroroshye kuba umuntu yakwereka inzira yoroshye wabonamo amafaranga akakubwira bati banyuraha n'izi nzira banyuramo kugira ngo nawe ugire inzu mu mujyi wa Kigali ugire amahetari ukababwira ngo Imana niringiye ninyemerera kuyakoraho Imana ntunzi mwuka wera nahawe ntanyemerera kuyakoraho bitangira gahoro ugenda gakeya woroshya ibintu gakeya ubyoroshya ubitagatifuza ejo bundi bikazarangira warindimutse tudafite naho kukugarurira kwizera gukiza ubugingo niko kwari gukwiye gutungwa n'abantu basenga abantu birirwa imbere y'Imana abantu bareka akazi bakavuga ngo tuje kuba imbere y'Imana bakwiriye kuzamuka mu ntera bakarenga kwizera kw'inyoni bakarenza kwizera abantu basanzwe bakazamuka mu kwizera gukiza ubugingo bakavuga ngo twebwe Imana yacu izatubeshaho umugabo witwa Moridekayi nawe muramwibutse nimumwibuke hariya ku irembo ibwami gupfukamira Hamani murabona ari ikintu cyoroshye ari ikintu gikomeye si ugupfukama Hamani agahabwa icyubahiro ubundi Moridekayi akaguma ku irembo
ariko umuyuda yaravuze ngo nubwo nicaye kwirembo nicaye ndi umuyuda haleluya nicaye kwirembo ariko micaranye ubuyuda uwanseka nsuzuguye mwana byakunsunikiraho ariko mana hari ukuntu abantu barwana no kuva ku irembo mu nzira zisuzuguritse ariko icyama n'abantu bakicaye ku irembo bakahicarana ubuyuda nk'abantu bakiri ku irembo muyicarana ubuyuda muyicare mufite kwizera kubeshaho imana ibeshaho abantu bicaye ku irembo batari bamenyekana agaciro kabo haleluya haleluya imana ibabeshaho Maridekai ngo Hamani yaratambutse atambutse ngo aramubwira ngo kutubaraye ati sinshobora hari imana napfukamiye wawe sinagupfukamira amavi yapfukamiye imana ntabwo yapfukamira Hamani Hamani ngo arikuza atangira gushaka uburyo azica Moridekai ariko kwizera ko ari kuri muri Moridekai ntabwo kwari kutuma Moridekai agwa imbere ya Hamani nibibaho yarafite kwizera avuga ngo nubwo Hamani yanyice azanyice ndi umuyuda azanyice ntamupfukamiye nubwo iyi si yakujyana nubwo ibibazo byakurenga nubwo intambara zakurenga nubwo nta wundi muntu wakugeraho icyamukazahamana ubuyuda icyamukazaba ugifite kwizera gukiza ubugingo waba uraye ukavuga uti ubugingo bwanjye buracyari buzima haleluya haleluya kavuga nka yobu yari afite kwizera gukiza ubugingo yageze ubwo abwira abantu bari bamuri imbere bamubwira bati yobu ibintu urimo ntabyo uzi arababwira ngo imana ngo umwuka mpumeka n'imana iwumva aranababwira ngo kandi kugeza ubwo nzapfa ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo mu maso y'imana icyama tukagira abagabo n'abamama n'abasore n'abakobwa bavuga nkayo iyi si ifite ukuntu yaducanze tugenda tugabanukirwa mu byizerwa ifite ukuntu yatujagajaze mu mutwe tugenda ducanganyukirwa mu byo twizeye tugenda tubigabanya bimwe tubyinjiza mu buzima ibyo twari twarakingiranye tukabikingurira kubera iyi si uku kwizera gukiza ubugingo ni ukwizera kubeshaho haleluya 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 hariho n'abantu rero imana izamura bya byiringiro bakumva ntabwo bagifite kwizera ahubwo bakajya bumva bameze nka Nebukadinezari ngo wicaye akavuga ngo nk'iyi Babuloni niyubakiye n'amaboko yanjye Nebukadinezari icyo gihe imana imuha igihano cyo kujya kurisha imyaka 7 hari abantu bazi ku buzima babayemo ari amaboko yabo yabagize hari abandi bazi ko amashuri bize ari yatumye bicara aho bicaye abandi bazi ku bwenge bafite ari bwo butumye bugera aho bagera ariko ndingingira abarokore gutunga kwizera gukiza ubugingo aba mu Baheburayo baravuze ngo ibyadusubiza inyuma birahari kugira ngo tubone icyubahiro hari ibyo twakora kugira ngo twubake amazina hari ibyo twakora kugira ngo tugire amazina azwi hari ibyo twakora ariko ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu iyo dusomye iki gice cya 11 mu Baheburayo niho akubwira ko uku kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura Mose ubwo yari amaze gukura ngo yahisemo kwanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo mubitekerezeho cyane Yesu ashimwe mubitekerezeho cyane niba umwana nka Mose umugabo mukuru nka Mose agera igihe akavuga ngo maze kumenya ko ndi umuheburayo aho kugira ngo ngume kwa Farawo bangaburire banateshe ndemera kubaho mu mihangayiko Imana ishimwe ko mubyumvise Imana ishimwe kuko yohereje umwuka wera haleluya haleluya ugahunga ubuzima bubi burimo amanyanga ugahunga ubuzima bwiza burimo amanyanga ukajya kubaho mu buzima bubi burimo ubugingo
ugahunga ubuzima bukize burimo abanyanga ukajya kuba ubuzima bukennye ariko burimo ubugingo. Niko Mose yabigenje ajya kuragira intama za sebukwe yari yarateguwe kuzaba umwami w'igihugu cya Egiputa, ariko aravuga ngo nkimara kumenya ko ndi umuheburayo sinshobora kuba mu Banyegiputa, nagiye uko nzabaho kose nzabaho ariko mbeho nk'umuheburayo. Haleluya, haleluya. Icyaba Imana ikagutandukanya n'Abanyegiputa kubwo kwizera kukubitsemo, kubwo kwizera kwawe, kubwo kwizera waba ufite, kubw'imbaraga zo kwizera ziri mu mutima wawe. Kwizera niko kwatumye Mose amaze gukura yanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo ngo asezera muri Egiputa, avayo nabi anavayo yishe umunyegiputa, arahunga ahungira Midiyani, aragenda ajya kuba mu buhungiro, kandi yakagombye kuba mu gitondo bamutegurira ibyo kurya ibyo kunywa, ariko aravuga ngo kugira ngo mbe muri ibi ngibi nzabura ubugingo najya mu bwoko bw'iwacu. Imana izi, Imana ivugana nabwo. Haleluya, arabihunga abivamo. Icyaduha kwizera gukiza ubugingo. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Abagabo baravuze ngo nidufite gusubira inyuma ngo turimbuke. Icyama umuntu uri muri iteraniro akaba afite kwizera kumubeshaho, kwizera kunesha, kwizera kunesha, kwizera kunesha, kwizera kunesha. Haleluya, haleluya. Akavuga ngo kugira ngo jyewe mbeho neza mu kinyoma nabaho nabi, ariko ndi mukuri. Ukabaho nabi uvuga uti uko byagenda kose, nubwo ndahangaha, nubwo ndi kuri irembo, ariko nzi ko mbiciwe ubugingo buhoraho, ariko uzi ko uri ahantu heza, ariko utabiciwe ubugingo buhoraho. Uzi kuba wambara neza, uzi kuburya neza, uzi kuba utuye ahantu heza, uzi kuba ugenda ahantu heza, ariko ukajya wisuzuma ukavuga ngo ndi mu kinyoma. Maze imyaka 5 mu kinyoma, maze imyaka 10 mu kinyoma, maze imyaka 2 mu kinyoma, maze amezi 5 mu kinyoma. Ibyo bintu nawe ubwawe uretse ko twebwe tukureba bitaduhangayikisha, ariko wowe byaguhangayikisha. Ndagira ngo dusenge Imana, twinginge Imana ituzamure mu kwizera, tuvane ku rwego rumwe itugeze ku rundi. Uko kwizera kubeshaho, kubeshaho ahantu bidashoboka, kubeshaho mu muriro, kubeshaho mu rwobo rw'intare, kwabeshejeho Yosefu muri Egiputa nta umuzi nta umukunda, ariko bituma ubutumwa bwiza bugera no muri Egiputa, biramenyekana ko Yosefu ari mu mwuka w'Imana. Haleluya, haleluya. Icyamukazamura kwizera kuzatuma Abanyegiputa bavuga ngo uri mu mwuka w'Imana, bakawukubonamo. Aho kugira ngo bajye bavuga bati, aho kugira ngo dukizwe na runaka nka runaka twabireka, bakajya bavuga bati icyaduha umuntu uri mu mwuka w'Imana umeze nka kanaka. Bifurije gutunga kwizera ariko gukiza ubugingo. Imana ibahe umugisha. Munyemerere dufate umwanya dusenge, tubwire Imana ngo twongerere kwizera ku kwizera wari ufite. Imana yongere kwizera kubesha, kwizera kunesha, kunesha, kwizera kukwereka gereza ukavuga uti ndayijyamo aho kugira ngo nkose, ukayijyanamo kwizera kuzayikubeshamo aho kugira ngo nkore amafuti ndajya muri ibi ngibi mbibemo igihe kirekire, ukemera kubibamo. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo ababishobora bagejuru twinginge mwarimu wacu aza dusengere atubwirire Imana iduhe kukwizera. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Reka dusenge hanyuma umuntu wumva yaracogoye mu kwizera arazamura ikiganza cy'iburyo hanyuma tumusengere. Murabubwiye Imana ngo Mana naracogoye, ntabwo nabeshejweho no kwizera ahubwo nabeshejweho n'ikindi kintu, kandi iyo ubeshejweho n'ikindi kintu agome hano na mwarimu James ayitaza. Iyo ubeshejweho n'ikindi kintu ntabwo uba ubyemerewe, ugomba kubeshwaho no kwizera. Amen. Narivuze ngo iyo ubeshejweho n'ikindi kintu ntabwo uri umukiranutsi. Umukiranutsi abeshwaho no kugira gute? No kwizera. Uzamura ikiganza cy'iburyo rero uvuge ngo Mana ntabwo nagendeye mu kwizera, ntabwo ubuzima bwanjye buri mu kwizera. Ariko niwizera urashyize ubugingo, nutizera ni ukurimbuka. Abagabo 10 bagiye gutata banze kwizera, baravuga ngo abagabo nibarebare tumeze nk'inzige. Ababumvise n'ababakurikiye bose bararimbutse,
bararimbutse niko bibiliya ivuga hanyuma Kalebu na Yosuwa n'ababakurikiye nabo kubera kwizera bakijije ubwabo bugingo amen bo baravuze ngo nibarebare ariko abandi baravuga ngo niba Uwiteka twishimira araduhereza igihugu ivuga iki rero Imana itibwira Mose yamubwira ngo abo bagabo babiri nzabahereza igihugu kandi nzabana nabo imisi yabo yo kubaho kwabo ngo iyo wizeye ukiza ubugingo iyo utizeye urarimbuka kandi iyo utizera ntabwo uri kumwe n'Imana ariko iyo wizeye ubuzima bwawe bwose uri kumwe n'Imana tubwira Imana ngo Mana tuzamuye ibiganza dutsinzwe n'ijambo ryawe turashaka kubeshwaho no kwizera zamuri ikiganza hanyuma nitumara gusenga turaza gusaba nubundi aze kudusengera kubyifuzo umwigisha hanyuma nubundi mwarimu aze kongera kudusabira umugisha hanyuma tuze gusubira mu kazi mana yacu turi imbere yawe dufasha uyu mwanya tumaze kumva ijambo ryawe ni rigari ijambo ryawe ni rinini ijambo ryawe rirakiza ijambo ryawe rirakosora ijambo ryawe rirabatura ijambo ryawe riduhereza umucyo ijambo ryawe nitabaza rimurikira ibirenge byacu ijambo ryawe ridukura mu mwijima rikadushira mu mucyo ijambo ryawe rituvana mu kibi rikadushira mu cyiza ijambo ryawe ritwereka aho twari turi ariko riduha n'icyerekezo kugira ngo tube mu bushake bwawe aba basamuye ibiganza basanze kwizera kwaracogoye turi imbere yawe rero turi imbere yawe wongere utwongere kwizera Yesu waravuze ngo ese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera gukiri mu isi ibyo wari ushatse kuvuga ngo nugaruka uzasanga tukibeshwaho no kwizera nizo mungenge wari ufite ariko muri aya masaha hamwe no kumva ijambo ryawe dusabye imbabazi turi imbere yawe dusanze ibindi ari byo byatubeshejeho dusanze twarabeshejweho n'izindi mbaraga n'indi myumvire ariko amaraso ya Yesu atunganye kandi atuboneze amaraso ya Yesu atweze adutunganye turashaka kubeshwaho no kwizera kuko dusanze kwizera bikiza ubugingo dusanze kwizera biduha ubugingo bwinshi cyane mugaragu wawe n'umuja wawe twongere kwizera twese abari online ubongere kwizera abari mu rusengero utwongere kwizera ntidushaka kubeshwaho n'ikindi keretse kwizera kandi ntidusubira inyuma twanze gusubira inyuma ntiducike intege ntabwo ducike intege dusubizamo kwizera hari amajwi adusubiza inyuma ariko dusanze kwizera ari byo dukwiriye kwakira amajwi y'abadayimoni aratubwira ngo hagarara ariko ntidusanze twahagarara dusanze twakomeza urugendo dusanze turi bukomeze urugendo kubera kwizera twakiriye kwizera twakiriye kwizera kwizera kuratubeshaho muri Kigali kwizera kuratubeshaho mu kazi kwizera kuratubeshaho mu bigeragezo kwizera kuratubeshaho mu ntambara kwizera kuratubeshaho mu magambo menshi kwizera kuratubeshaho mu muraba no mu muyaga mwinshi kwizera kuratubeshaho kandi duteye intambwe dukomeje urugendo turagiye kubera kwizera twakiriye kwizera kutubeshaho dukomeje urugendo kwizera gutumye turi bukomeze urugendo urakoze tugukomeye amashyi twakiriye ubu bugingo bwinshi busanwa no kwizera twakiriye imibereho mishya izanwa no kwizera twakiriye impano ivuye mu ijuru yitwa ubugingo bizanwa no kubaho mu buzima bwizera Imana yacu aba bagore n'aba bagabo twese turi imbere yawe ntidukwiriye kugutakariza icyizere uracyari ya mana ukora ejo n'uyu munsi ni kuri kandi ni kuzahoraho iteka ryose Imana yabanye natwe ku cyumweru izabana natwe ku wa mbere n'ejo ku wa kabiri uzabana natwe Imana yabanye natwe mu kwezi kwa kane n'uyu munsi mu kwa gatanu turimo turagusoza no mu kwezi kwa gatandatu uzabana natwe Imana yabanye natwe 2023 irabana natwe 2024 na 2025 uri Imana iri bubane natwe kandi turabeshwaho no kwizera haleluya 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 mitima yacu kinguke twakire kwizera turabeshwaho no kwizera amen tugukomeye amashyi kandi turagushimiye mu izina ry'umwami wacu Yesu amen reka dusengere reka kuratina dusengere kubindi byifuzo byose dusengere urakoze ma
urakoze kuko duhaye kwizera Hallelujah. Kugiye kutubeshaho muri isi isi y'umwijima isi y'umuraba isi y'umuyaga isi irimo ibibazo isi irimo amakuba ariko duhaye kwizera kugiye kutubeshaho turagushimiye imbere yawe niho twaje tuzamuye ibyifuzo byacu mwene data yashimye aravuga ngo warakoze kumukiriza umutware nuhabwa icyubahiro uracyari yamanikiza indwara uracyari yamani kura mu bushomeri uracyari yamani burana imanza uracyari yamani itangaho kuba uracyari yamani itanga ubuzima uracyari yamana niyo mpamvu turi imbere yawe waravuze ngo dukomange tuzakingurirwa dusabe tuzahabwa natwe niyo mpamvu duhangaye kugusaba duhangaye gukomanga nuko wabitwemereye turi mu burenganzira bwacu turakomanze n'uducingurire n'uducingurire aba bantu ubahoza amarira abarimo kurira ubahoza amarira abarimo amadeni uyishure abababajwe n'abana badatsinda cyangwa bafite ibindi bibazo ubikemure wubake ingo zirimo gusenyuka Jehova Shama El Shaddai Elohimu turasenze Imana yongere yiyubahishe niwongere wivuge mu buzima bwacu uturemere amashimwe uduharurire inzira ibimeze nk'inzugi z'imiringa ubicamo kabiri mwami twizeye intsinzi haleluya twizeye intsinzi abafite ibihombo ubikuremo abafite ibyo barwana nabyo ubatsindire abafite ababahagurukiye ubicaze mu izina rya Yesu udutsindire ababisha uturwanirire intambara uduhe guseka uduhe kuririmba indirimbo z'amashimwe haleluya abarwayi ubakize abari hano n'abatari hano ubakize abadufite ibyifuzo Mana ubisubize dusengeye abatari babona urubyaro ubahe kubyara dusengeye abasore n'abakobwa bifuza gushaka ubahitiremo abamaze guhitamo ubatere inkunga mu izina rya Yesu Kristo turasenze umuntu wese waje imbere yawe umwumvire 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 mu buryo bwose turagushimiye kuko uri Imana yumva gusenga kandi kuko ushobora byose dusengeye igihugu dusengeye itorero Imana yiyubahishe mu itorero Imana yiyubahishe mu gihugu aya matora u Rwanda rwitegura turasenze mwami uyakurikirane kuva kwitangira kugeza aho zarangirira tubona amahoro tubona umugisha duhabwa umugisha duhabwa umugisha urakoze witwa Imana ishobora byose witwa Imana ishobora byose witwa Imana ishobora byose kandi inzira zawe harimo izo twamenye harimo n'izo tutaramenya twamenye kukorera no mu rupfu nawe ukahakorera ukorana n'amagufa ugakorana nayo turasenze ngo mu nzira zawe nyinshi tutazi umubare buri muntu wese ugira inzira y'unyuramo aho ugomba kohereza marayika wohereze marayika nyamuneka Mana udutabare kwa Petero ntabwo wigiriyeyo wohereje abamarayika kwa Aburahamu wohereje abamarayika kwa Daniyeli wohereje marayika ndasenze ngo buri muntu wese uwateranye aya materaniro ari onurayini cyangwa ari hano buri muntu wese umwoherereze marayika we ariko amukingurire inzugi z'aho yari akingiranye wivuge ku buzima bwacu tubone gutabarwa tugukomeye amashyi tugushimira kuko uduhojeje amarira kuko turemeye indirimbo z'amashimwe abanzwe n'imiryango baremera urukundo rubakunda mu izina rya Yesu nasenze ngo Imana itunganye ibidatunganye mu buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye urakoze amen amen Mana yacu tumvise amagambo akomeye kandi mwami waruzi ko tuyakeneye muri iki gihe sengeye imitima yumvise kandi mwami yumvise kenshi yajarajariye muri nosi Mana abantu bakibwira ko hari ahandi babonera gukira ariko twumvise ko abagaragu bawe bararindiriye ugaragu wawe mwami Mose yararindiriye arindira avuga ngo nzakura haleluya kandi uramukuza afata icyemezo dusengeye kugira ngo muri iri teraniro aba bantu bafata ibyemezo bikomeye
bavuge ngo dufashe icyemezo uhereye none turakuze tugeze ku rugero rushyitse ntabwo tuzongera gukunda ibitagira umumaro turashaka kubana nawe nk'abantu bakuze urakoze Yesu tugushimiye yuko ugiye gutanga umugisha dusabiye umugisha abantu bahinduye mwami bagahindura imitekerereze bagahindura imyumvire kandi bakizera kuri Imana yagendanya n'urugendo mwami rw'intege nkeya ariko noneho binjize mu mbaraga icyatumye abantu binjira mu itanura ry'umuriro nuko bari bizeye yuko niyo bafa babona ubugingo tugushimiye kutanze ubugingo Yesu haleluya tugushimiye kutanze ubugingo kandi utanze ubugingo bwinshi abantu bamaze imyaka myinshi cyane barananiwe mwami uyu munsi bashoboze kandi bafata ibyemezo bikomeye ko batazongera gusubira inyuma nkuko wubakiye mwami mugaragu wa Moridekayi ukamuha mwami igihugu ukamuha ubwami reka imirimo yacu mwami natwe utwubakira imirimo mu izina rya Yesu utwubakira ubukristo utwubakira ingo utwubakire mwami ubuzima kandi ubuzima mwami ufite stability ikomeye cyane turagushimiye tugukomeye amashyi twizeye imbaraga zawe twizeye amagambo yawe twizeye ibintu uvugiye muri iri teraniro yuko tuzabibona abantu bazaze gushima uhereye none batazongera gusubiza inyuma n'ikintu icyo ari cyo cyose ahubwo biringiye imbaraga zawe urakoze kumvira kandi ubikoze yose ni mu izina rya Yesu amen Yesu bamwigisha cyane mama